basuhuje bakunzi ba Rwanda rwa TV na rugari akadomo rwa mugira amahoro y'Imana ni Asumani niyo nambaza. Uyu munsi twahinduye tujya mu biganiro bindi, mumenyereye ibiganiro twabyita ibya politiki na gukunda igihugu. Tugarutse hano iwacu mu gihugu, twari tumaze iminsi tuvuga iby'abanyarwanda n'abanyarwandakazi baba hanze, birirwa bavuga ubusa, babwejagura, basebanya, batukana. Ibyo nta kazi kabo, ni uburenganzira bwabo. Izo ni intambara tugomba guhoramo, ariko tukazifatanya no kwibutsa abanyarwanda hano mu gihugu cy'u Rwanda cyacu, dukunda igihugu cyiza, igihugu gitera imbere mu nzego zitandukanye, twibutsa abanyarwanda ko tugomba, bategetswe, ntabwo ari ukubibasaba, kubaha no kubahiriza amategeko agenga u Rwanda, yaba umunyarwanda ukorera hano ku butaka bw'u Rwanda, yaba umunyamahanga ukorera hano ku butaka bw'u Rwanda, kubahiriza amategeko y'u Rwanda. Igihugu cy'u Rwanda kigengwa n'amategeko kishyiriyeho. Muri iki kiganiro kigufi turagaruka ku bijyanye n'umurimo, akazi mu Rwanda, amategeko agenga umurimo mu Rwanda, hanyuma tukihuta cyane kugira ngo tuburire abantu mu nzego zitandukanye barebwa no kubahiriza amategeko y'umurimo mu Rwanda. Bakunzi ba Rwanda rwa TV, twumva henshi hirya no hino ibigo, abakoresha, abantu bakora imirimo itandukanye za kampani, zikoresha abakozi ariko ntibubahirize amategeko agenga umurimo mu Rwanda. Nabo rero ubu tugarutse kubaburira, tuje kubaburira muri iki kiganiro, tubabwira ngo bareke gukina n'amategeko kuko bibafitiye akamaro. Uretse nabo, cyane cyane abikorera ku giti cyabo, baba abanyarwanda cyangwa abanyamahanga, uretse nabo na Leta y'u Rwanda, mujya mwumva imanza iburana n'abakozi, kandi rimwe na rimwe Leta igatsindwa, inzego za Leta zigatsindwa kubera kutubahiriza amategeko. Amategeko ni ikintu gikomeye cyane, abanyarwanda, abanyarwandakazi, bakunzi ba Rwanda rwa TV. Rero niba Leta ishobora kuregwa mu nkiko ikaburana, igatsindwa, ikagira ibyo itegekwa gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inkiko, ntabwo umuntu ku giti cye cyangwa ikigo cyangwa kampani ari bubaza amategeko cyangwa inkiko zizarebera izuba. Ndagira ngo ntange urugero rumwe rw'ikigo cyangwa kampani icuruza peteroli, has petroleum company, ikuriwe cyangwa iyoborwa n'uwitwa Riban Omar, umuvandimwe ko ni ikiremwa muntu ariko ufite ubwenegihugu bw'igihugu cya Somalia. Nagira ngo umuhe ubutumwa bukurikira.
Umar Riba cyane kuri n'umusilamu mugenzi wanjye niba batarabikubwiye yewe ndabikubwiye subira mu mikorere ya kampani yawe urebe uburyo amategeko yubahirizwa gukoresha abantu batagira kontra amasezerano y'akazi ariko bafite amabaruwa abahakazi byarangira ku mpamvu zitandukanye umukozi agahabwa ibaruwa imuhagarika mu kazi cyangwa imyirukana mu kazi yiyongera cyangwa ikurikira iyo afite imuhakazi ariko nta contract cyangwa nta masezerano yo kazi agira muvandimwe uri umunyamahanga ariko bazabigusobanurire ibi bintu mu Rwanda ntabwo byemerwa ntabwo bishobora kwemerwa gerageza ukurikiza amategeko agenga umurimo mu Rwanda ibitari ibyo ubwo ushaka uburyo wajya gukorera handi hatari mu Rwanda hago abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mu ngeri zitandukanye mu bigero bitandukanye abo umugore abo umugabo abo umukobwa w'umuhungu kampani has petroleum nta burenganzira mufite nta mpamvu ihari yo kugira ngo muhohotere cyangwa murenganye abanyarwanda kazi n'abanyarwanda mukoresha kabone nubwo baba ari abanyamahanga by'umwihariko abenegihugu banyu mukorana hano mu Rwanda batu waba baturuka muri Somalia ntabwo ari byo uvuga icyongereza ukavuga igifaransa simbizi niba ukizi ariko n'igiswahili urakizi Riba ni Omar ntabwo wemerewe hano ku butaka bw'u Rwanda kuhakorera utubahiriza amategeko wemewe kuhakorera wubahiriza amategeko agenga igihugu cy'u Rwanda turakuburiye kandi turasaba n'inzego zibishinzwe Minisiteri y'abakozi ba Leta komisiyo y'abakozi ba Leta gukurikirana ikibazo cy'imiyoborere n'imikorere y'ikampani yitwa Has Petroleum icuruza za esansi irazwi ni kampani izwi hano hirya no hino Kigali Muhanga Musanze ahantu henshi hatandukanye mu gihugu ariko amategeko agenga umurimo mu Rwanda akaba atubahirizwa ntabwo byumvikana uburyo umukozi amara imyaka ibiri akorera kampani afite ibaruwa imuha akazi ariko adafite kontra adafite amasezerano y'akazi hanyuma nyuma y'iyo myaka ibiri agatungurwa no guhabwa ibaruwa imwirukana urugero umubyeyi witwa Niyonsaba Elise uzwi ku izina rya Mimi narabivuze sinabivugiwe n'ubu ndacyabivuga nzabisubiramo uyu mubyeyi wirukanwe cyangwa wahagaritswe kimwe muri ibyo byose ni kimwe yewe navuze ko nzarwanya akarengane ari muri congé de maternité twarabimenye twabajije abo bireba uyu Omari Riban atukije hirya no hino atwima audience tubaza abandi barimo byiringiro Joshua turabivuga rwose kuko ibyo twavuganye barabizi cyo umubyeyi nta n'imbabazi nta n'impuhwe mugira umuntu agiye kubyara
hanyuma mumufatiranye ari ku kiriri mumuhagaritse ku kazi hejuru y'inyungu z'abamwe n'amanyanga avugwa mu mikorere ya bamwe uhamagaye ati nibindebe undi ati mwese agapira muragahanahana muri has company petroleum ntabwo ari byo ubwo rero turababuriye ngo mwitegure imanza kandi natwe muri Rwanda Rugari TV tuzabikurikirana nabandi mwaba mwara kuri ibintu nk'ibi ngibi rwose mwitegure ko amategeko y'u Rwanda amategeko agenga u Rwanda by'umwihariko amategeko agenga umurimo mu Rwanda azahangana namwe umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi akarenganurwa u Rwanda mbisubire imishuro ya kenshi ni igihugu kigengwa n'amategeko kishyiriyeho atandukanye by'umwihariko muri iki kiganiro amategeko agiye mu murimo mu Rwanda ntabwo ushobora gusobanura uburyo uha umuntu ibaruwa imushyira mu kazi hanyuma ukamwoherereza cyangwa ukamuhinda ibaruwa imuhagarika cyangwa imwirukana mu kazi ariko nta masezerano y'umurimo yigeze agirana nawe uretse kumwihererana gusa mu nyungu runaka nazo tuzasobanura harimo n'ibindi hari n'ibindi tutari buvuge muri iki kiganiro tugikoraho amaperereza ariko tuzavuga by'imikorere idahwitse yo muri has petroleum company turacumbi.